ubundi twebwe nkuko mubizi nk'igihugu twiteguye rwose kandi twabivuze kenshi twiteguye kubana neza n'ibihugu byose duhire no ku byo baturanye by'umwihariko n'u Burundi ubundi niko bikwiye kugenda twibwira ko kubana neza bidufitiye akamaro twembi ariko kugira ngo bishoboke buri wese agomba gukora uruhare rwe igihe rero hari utabishaka ibyo kugira ngo bishoboke byagorana kuko niba abantu ari babiri kugira ngo babane neza nuko ubumbe bagomba kuba bifitemo ubushake icyo twavanyemo ni uko ubushake bushobora kuba budahari ku ruhande rw'u Burundi ariko twebwe nk'u Rwanda rwose twiteguye kubaka umubano mwiza n'ibihugu byose duhereye no ku by'abaturanyi harimo n'u Burundi ku byerekeranye n'ikibazo cy'impunzi rero muzaba zarafashwe bugwate nagira ngo mbanze mbabwire ko mu mpunzi z'Abarundi ziri hirya no hino muri ibihugu byo muri aka karere imibare dufite itwereka ko u Rwanda rufite impunzi zigeze ku 71,933 b'Abarundi akaba ari cyo gihugu cya gatatu gifite impunzi z'Abarundi mu mibare utekereza rero ko izi mpunzi z'Abarundi zaba zarafashwe bugwate mu Rwanda gusa byaba bishaka kuvuga ko ahandi hose zari ziri zamaze gutaha kandi ntabwo ari byo kandi nagira ngo nanibutse ko iki cyorezo cya COVID-19 kitaratangira kugira ngo imipaka hirya no hino ifungwe abantu be kujya bambukiranya igihugu mu kindi buri kwezi twabonaga impunzi zigeze kuri 200 zatahaga zaratahaga nta wazibuzaga zagiye zitaha mu kigereranyo cya 200 buri munsi ntabwo rero ibyo kuba muri iki gihe batarabashije gukomeza gutaha byaturuka ko hari uwababujije ahubwo birashoboka ko ari uko imipaka nyine ifunze kandi ntabwo ari y'u Rwanda ifunze n'u Burundi urafunze ntabwo rero kuvuga ko twafata impunzi bugwate kereka niba n'ibindi bihugu byose aho impunzi z'Abarundi ziri hose naho ariko bimeze nta n'inyungu n'imwe twaba dufite twebwe yo kugumana ziriya mpunzi kuko kwakira impunzi ni igikorwa cyo gutabara abari mu kaga ngo nibyo byakozwe mu gihe impunzi zazaga zigana mu bihugu bitandukanye harimo n'u Rwanda ntabwo rero hari inyungu iyo ari yose yaba iriho yo kubuza impunzi gutaha iwazo ariko hari uburyo bikorwa kandi hari n'abo bireba abo bireba ba mbere ni igihugu kibakira abo bireba ba kabiri ni igihugu cy'abacumbikiye abo bireba ba gatatu ni imiryango mpuzamahanga harimo n'umuryango w'abibumbye n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi ibyo niko bimeze nagira ngo nababwire ko kugeza uyu munsi ntacyananiranye muri ibyo byose kuko naha tuvugira ejo hari inama yo ku rwego rwa tekiniki izahuza intumwa z'u Rwanda iz'i Burundi ndetse n'iz'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi kuganira kuri ibyo bibazo byakorwa bite niba hari abashaka gutaha muri iki gihe cy'icyorezo cya COVID-19 si ibyangombwa biruzuye bafite ibyo bagenderaho bitandukanye ariko nk'igihugu ntabwo dushobora kubuza umuntu uwo ari we wese gutaha iwabo mu gihe ibyangombwa byose byuzuye ariko bariya abantu baba barahunze baba bafite n'uburyo bakurikiranwa n'umuryango mpuzamahanga biravugwa rero bigomba kumvikana ko mu gihe bifuje gutaha hari ibigomba kubahirizwa kandi nabo bakaba babishaka hanyuma kandi bikaba byumvikana ko umutekano wabo nta kibazo uteye mu gihe baba bageze iwabo ibyo byose ni ibintu bigomba kurebwa ariko inzego zose zirahari zibishinzwe kandi u Rwanda twebwe rwose twiteguye gufasha uwo ari we wese washaka gutaha iwabo gutaha muri ibyo byose ariko nagira ngo ngarutse ku byavuzwe n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi biratangaje kumva u Rwanda rushobora kuregwa ko
rwafashe bugwate impunzi mu gihe hano hari abarundi bahamaze iminsi bageze ku 136 baje mu buryo butandukanye bamwe bari mu ngendo igihe imipaka yafungwaga bamwe bari baraje kwivuza hano basabye gutaha I Burundi barabangira bamaze iminsi baraha ndetse na ambasade yabo hano yaje muri minisiteri y'ubanyi n'amahanga gusaba ko twabafasha ngo batahe turabikora ariko u Burundi mwanga kubakira rero uyu munsi ku ruhande rumwe ntibashaka kwakira abantu bari hano baje mu buryo buzwi bamwe ndetse baje bafite n'impushya basabiwe n'igihugu cyabo ariko barangije kwivuza gutaha ibi kibazo kumva rero bitangaje ko bamwe twaba twarafashe bugwate abandi nabo bakaba badashaka kubakira aribo banahaye n'uruhushya rwo kuba baza hano ku mpamvu zitandukanye harimo n'izo kwivuza biriya rero ni ngirango ni ibintu dukwiye gushyira mu rwego rwabyo ngo ni ubutumwa bwerekeranye n'uburyo babona mu bantu b'u Rwanda n'u Burundi ariko ujye gufata impunzi bugwate byo ni ibintu bidashoboka ntabwo ari twazihamagaye ngo zize hano nta n'impamvu twaba dufite n'imwe yo kugira ngo tuzigumishe ahangaha kandi zishaka gutaha iriya baruwa ya Uganda nk'uko twabivuze ni ibaruwa ubuyobozi bwandikiye abandi bayobozi ba Uganda ariko ntabwo ari ibaruwa batwandikiye ariko yavugaga ibibazo birebana n'u Rwanda twarayikurikiye ntabwo nk'uko babivuze ntabwo twabashije guhamya niba ariyo koko ariko nta n'uwayihakanye mu bayanditse icyo tugomba kurebamo rero ni ibivugwamo tukamenya icyo bigambiriye tukamenya n'uburyo twabyitwaramo kuvuga ko hari abantu baje mu Rwanda muri bikorwa bya magendo by'ubucuruzi butemewe bakaraswa byo nibyo byabayeho kandi uburyo byabayeho nabyo byarasobanuwe aho abantu bazaga baje muri bene ubwo bucuruzi bakinjira ku mipaka itazwi itemewe bakaza bahura n'inzego z'umutekano babagira ati muhagarare aho guhagarara bagashaka kuburwanya birwanyije rero abashinzwe inzego z'umutekano nabyo bigira ingaruka hari abagiye barasirwa muri bene ibyo bikorwa kandi igihe cyose byabaye byarasobanuwe ntabwo ari ibintu byagiye ntabwo ari ibintu byo guhohotera abantu nk'uko iriya baruwa ishaka kubivuga ikindi rero ngira ngo kuba bagira inama abaturage babo kutagenda mu gihugu kiniki ibyo ni uburenganzira bwabo natwe hari igihe twabikoze kuko twabonaga ko abaturage bacu bajyaga Uganda bahohoterwa ngo twabagiriye inama ariko muri iki gihe byo biranagoye kumva kubera ko n'ubundi imipaka irafunze kubera iki cyorezo cya COVID-19 imipaka irafunze bivuga rero ko usibye imodoka zigenda zizanye ibicuruzwa zikaba zifite abazitwaye aho nibo bantu tuzi ubundi bambuka imipaka abandi bose bambukira ahantu hatemewe kandi bajyanywe n'ibikorwa nk'ibyo by'ubucuruzi butemewe n'ibindi bikorwa bitemewe muri rusange nta bantu ubundi baba bari mu makosa rero kubwira abantu ko batemerewe kugenda kwambuka umupaka ubundi ni ibintu natekerezaga ko ari byo biriho kuko wifunze umupaka ni uvuze ngo abantu ntibemerewe kwambuka n'ubundi ko byari bisanzwe nicyo cyiza kimeze nk'urujijo muri bene iriya baruwa ariko kuva bayanditse batarayihakanye ni ukuvuga ibirimo tubifata ko ari amabwiriza y'ubuyobozi ariko nanone ibirimo bitari byo ntabwo yatubuza kubibasobanurira ko atari byo kuko murabizi ibindi byavuzwe ngo by'abasirikare bacu bambuka bakajya guhohotera abaturage muri Uganda ahubwo biriya n'ibishya kuri twe kuko twari tumenyereye twabonye twanabamenyesheje
ahubwo ni ingabo ni bamwe mu bagize ingabo za Uganda bambukaga bakaza gushaka gutwara abanyarwanda bari hakuno mu Rwanda ndetse hari n'uwo batwaye abamutwaye bamurikura uko basabye amafaranga bagwiye ngo nibabanze babishyura amafaranga hari umuturage waho wayatanze baramurikura uwo muntu bari bafashe hari n'ahandi babigerageje ntibyabashobokera ariko byarabaye kandi twarabibamenyesheje twibwira uko tubizi nta munsi n'umwe nta namwe tuzi haba hari umusirikare w'u Rwanda waba warambutse umupaka ngo agere mu gihugu cya Uganda habe n'uko wavuga wenda ngo yari yibeshye aragaruka ibyo bintu ntabwo twigeze tubimenya mbere twabibonye natwe muri ziriya nyandiko mwabonye tukaba dutekereza ko ari uburyo bwo gushaka gushyira ibibazo kuri twebwe mu gihe bazi ko ubundi bibazo bituruka iwabo ariko nk'uko nabivuze twebwe hari nk'igihugu hari uburyo buriho bwemerejwe Rwanda tuganiriramo ibibazo na Uganda ibibazo biri hagati y'ibihugu byombi inama ya nyuma yabaye mu buryo bw'ikoranabuhanga ku itariki ya kane z'ukwezi kwa gatandatu hari ibyo twaganiriyeho nyuma yaho nabibabwiye hari n'abanyarwanda bari bafungiye Uganda barekuwe ariko ibyo ntabwo byavanyeho ibindi bikorwa bibangamiye u Rwanda byakomeje gukorerwa muri Uganda ari abakorerayo bashaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda bakoresheje ibikorwa by'iterabwoba hari abanyarwanda bagifungiweyo bagiye bafungwa mu bihe bitandukanye kandi nta n'ikintu wavuga ngo bararegwa ku buryo byajya mu nkiko bikamenyekana ibyo byose ni ibikorwa mu by'ukuri bitahagaze ariko twe twibwiraga ko hari inzira twemeranyijeho tukaba tubiganiriramo bikagenda bikemuka twebwe nk'u Rwanda twiteguye gukomeza n'iyo nzira kugira ngo n'umubano w'u Rwanda na Uganda usubire ku murongo ariko nk'uko nabivuze tugitangira ubundi ibihugu bibiri bishaka kubana ni nk'abantu babiri bashaka kubana hagomba kuba ubushake ku mpande zombi kugeza ubwo bushake ntabwo twabibonye twari twabona ku ruhande rwa Uganda bishingiye no kuri ayo mabaruwa mwavugaga n'ibindi bikorwa by'ubushotora nyine nagiye mvuga ariko twebwe nk'igihugu twebwe twiteguye rwose kunoza uwo mubano mu gihe ubushake ku rundi ruhande nabo buzaba buhari.